Aro papa. Aro. Mbwira nimero yawe ya mobile mani nkohereza amafaranga. Ariko ago mafaranga uba gushaka kunyoherereza kutari umupolisi, nturi umusirikari, tahuri n'umwarimu. Ago mafaranga kutanakoraga muri guverinoma ugavanagaye. Ariko ndi umukomediye. Cha uri igisambo ubaguru gutobora amazu gabanya Kigali. Ariko ndi umukomediye nkoraga amafaranga kuri YouTube. Kasha mwana, nawe hari igihe waba utekaga umutwe I Kigali. Shabaza kuvunira umuheto dore ejo bundi ninde ni ayishwa Emmanuel ninda yiri yanyeretse foto yawe na gama tamagawe garage garabyimba sha urukuje ibikimwa yaha turashize none.